Imana ni nziza kandi ni byose, ni umugenge w'ibinditse kandi yaravuze ngo twimike urukundo kuruta byose. Hari umuhanzi waririmbye ngo murumve twana twanjye nabaraze urukundo, murarugira intego mwese wo mujya hose, ruzababere umutako mwiza uhora ubaranga ari amanywa ndetse kandi ari na nijoro. Nkuko maze kubimenyera, ahangaha turebera hamwe documentaire z'ibyamamare cyangwa se nyine amateka y'ibyamamare. Si ibyo gusa kandi twongera kugaruka ku makuru ari tundi cyangwa se ku nkuru ziri gutrendinga hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo cyangwa se nyine no ku isi muri rusange. Uyu munsi tunabateguriye amakuru ari tundi cyane kurenza yandi yose hano mu Rwanda. Nta kindi usabwa no kuza kureba ino video kuva itangiye kugera igeze ku musozo. Mbere yuko nangira ikiganiro cyacu nyirizina, reka mbanze rwose nsuze ndetse kandi nshimire cyane abantu mwese mudema gukurikirana ibyo dukora cyangwa se inkuru zacu mutuye hanze y'u Rwanda. Si ibyo gusa kandi uri umunyarwanda utuye mu Rwanda ukaba uzi neza ko ukunda ibyo dukora, utuye mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, mu burengerazuba kandi tutibagiwe no mu mujyi wa Kigali. Imana ku blessing kandi izakugeze ku byo wifuza kugeraho byose. Meze mutese cyangwa muraho wambwiye mine oyambwira bro inkuru ya mbere irutundi cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda ni inkuru y'uwitwa Butera Knowles, aho rwose yagize gutya akavuga ati ngomba kongera gusubira mu masezerano nkiyibutsa ibihe byashize, kumana n'umufasha wanjye, kumana n'umukunzi wanjye imyaka 10 ni ibintu bidasanzwe. Ubone murabizi neza ko rwose imyaka 10 ni imyaka itari mike cyane. Kugira ngo ubyemere, fata umwana wavutse nyine igihe Butera Knowles yakoreye ubukwe, urebe uko angana. Ni umwana w'inkumi cyangwa se ni umwana w'umusore nyine ubone yuko rwose nyine afite igihagararo. Robo Butera Knowles ndetse na Clement cyangwa se n'umukunzi we Nishimwe Clement bongeye gusubira mu masezerano, biyibutsa ibihe byahashize, biyibutsa urugero rw'urukundo rwabo. Barongera baravuga bati rwose dukwiye gushima Imana, dukwiye kugaruka tugatanga ituro cyangwa se tukajya imbere y'Imana tugatanga ishimwe ku Mana. Rero rwose nta kindi nagusaba usibye kubifuriza kuzarambana, kuzagira urukundo ruzira uburyarya. Niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo buriya ngo Imana yaravuze ngo murumve twana twanjye nabaraze urukundo kandi mwimike urukundo kurenza byose, ruzababere umutako mwiza uhora ubaranga ari amanywa ndetse kandi ari na nijoro. Inkuru ya kabiri iruturende cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda ni inkuru y'uwitwa Meddy rwose n'umukunzi we witwa Mimi Fla, aho yagize gutya akamwifuriza isabukuru y'amavuko. Ariko nyine kurenza ibyo byose yongeyeho amagambo meza cyane. Yarebye rwose abona yuko kumubwira nyine happy birthday bidahagije, arangije arenzo amagambo meza y'urukundo amushimira ndetse kandi rwose amubwira uti uri intwari y'umuryango, turakuba ndetse kandi tugureza agaciro. Yamuteye imitoma kabisa, ubona yuko amwishimira ndetse kandi yuko rwose atewe ishema no kuba yarabanye nawe. Ngiye nta kindi navuga ahangaha usibye gukomeza kugenda mbabwira abantu bose ngo nyine urukundo nirwogere cyangwa se Imana izaba blessing, izabahe umugisha mu byo bakora byose, izarinde family yabo, nyine izabahe ibintu byose bifuza kugeraho byiza cyane. Nta kindi nabifuriza usibye kubasabira umugisha ku Mana kandi Imana rwose izabe mu rugo rwabo, izabe mu ruhande rwabo. Twese cyane rwose iyindi nkuru irutundi cyane hano mu Rwanda kurenza izindi zose ni y'umukobwa cyangwa se umuhanzikazi dukunda cyane bamwita Bwiza Emerance. Abakunzi be bari kugira bati bwiza bushira irora, bwiza bwacu nyine uri mwiza, uteye neza, urasa neza, turagukunda kandi turakwishimira kurenza uko ubitekereza. Uyu mukobwa rero rwose ejo yizihije isabukuru y'amavuko y'imyaka 27. Ni ibintu byiza cyane, nyine ni ibintu biba biryoshye kubona umwana w'umukobwa ari kugenda akora gejuru haba mu mitekerereze ndetse kandi adasize n'iterambere. Bwiza Emerance nta kindi twamubwira usibye kumubwira ngo happy birthday kandi akuriye kubona ibyiza. Imana izamurinde, izamuhe buri kimwe cyose yifuza kuba yageraho. Uyu mukobwa ni mwiza nkuko iwabo bamwise Bwiza. Buriya baravuga mu Kinyarwanda cyiza ngo izina ni ryo muntu. Rwose Bwiza, ubwiza bwawe buzakwerekeze ndetse kandi no mu busaza uzabe mwiza kuri buri umwe, uzabe mwiza kuri buri muntu wese, muzabana udasize n'umufasha wawe. Ko rwose tukwifuriza kuzaronka umufasha mu myaka iri imbere. Bwiza rero happy birthday kandi Imana ikomeze kugenda ikublessinga cyane.
no inkuru yacu yindi iri gutrendinga cyane hano mu Rwanda ni yuko umusore witwa Kagarara yamaze kuzuza aba followers 900 ku rukuta rwiwe rwa Instagram. Ngiro mwese murabizi neza ko mu minsi ishize cyangwa se mu minsi yatambutse nagiye mbakura inkuru nyinshi zigiye zitandukanye mbabwira cyangwa se mbamenyesha yuko umusore witwa Ashton hore yaje mu Rwanda afite intego yo gusapotinga cyangwa se gufasha umusore witwa Uwizeyimana Enoke cyangwa se yamamaye cyane nka Kagarara. Nako atagize yamuhereje imodoka amuhereza n'amafaranga cyangwa se miliyoni zisaga 7 n'imisago. Ro birumvikana yuko rwose Kagara cyangwa se Uwizeyimana Enoke nawe Imana ikomeje kugenda imugirira neza cyane. Aba followers 900 ni abantu batari bake, ni business, ni company, ni amafaranga, kubera ko baravuga ngo iyo ufite abantu byanga byakunda Imana irakublessinga. Ibintu ni abantu ufite aba followers, ufite abantu bagukunda, I believe yuko rwose ubamaze kubona amafaranga nyine muri makeya wamaze kuba success muri ubu buzima. Ro iyi nayo ni inkuru iri turunini cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda. Iyindi nkuru iri gutrendinga cyane hano mu Rwanda ni inkuru y'umunyarwandakazi witwa Keti Bashabe. Keti Bashabe mu minsi yashize yagaragarije urukundo rudasanzwe, yagaragarije nyine ubumuntu budasanzwe umwana cyangwa se umupete witwa Tenge cyangwa se umwite Sadi Sozi. Uyu mwana abantu benshi ubona nubwo bari bazi amazina yiwe, ariko ubundi amazina yiwe yiswe n'ababyeyi yitwa Sadi Sozi. Uyu mupete rero yageze gutya asura u Rwanda. Akigera mu Rwanda yahuye n'abastari benshi bagiye batandukanye, ariko by'umwihariko yahuye n'utwa Keti Bashabe. Ni ukuri so kukubeshya, Keti Bashabe ni umwe mu banyarwandakazi bafite umutima, ni umwe mu banyarwandakazi bafite karica, bafite umuco ngewe nkunda cyane. Njye nsenga Imana nkavuga nisi byibura abakobwa nk'aba ngaba baracyabaho mu Rwanda. Umukobwa nk'uyu nguyu umuntu yamukura hehe kandi afite buri kimwe, afite amafaranga, afite everything, ariko ugasanga ni wa muntu wubaha buri muntu wese atiteye ku cyo uri cyo, atiteye kuwo uri we. Keti Bashabe nawe rwose Imana ikomeze kugenda imublessinga kubera yuko akomeza kugenda abera abantu benshi urugero, akomeza kugenda nyine asigira abantu benshi isomo. Iyindi nkuru iruturinde cyane hano mu Rwanda ni inkuru y'umusore witwa MC Nariyo. Iyi nkuru rwose ntabwo ndibuze kuba nayitenda, ariko nyine ngiye kuguciraho muri makeya. MC Nariyo aherutse gukora ikiganiro rwose avuga yuko umutse yabonye umukobwa wujuje imico ashaka, wujuje indangagaciro ashaka, azasiga ibyo abantu bose bamuvugaho, dore yuko rwose uyu musore ngo bakunze kuvuga yuko akunda abagore cyane ariko mu buryo bw'irari. Yagize ati umutsi nabonye umukobwa nshaka, umutsi nabonye umukunzi nifuza mu buzima bwanjye, ibintu byose muntekerezaho nzabereka yuko ntari byo cyangwa se atari komeze. Impamvu nuko narabona umuntu wa nyawe, nuko narabona nyine umukunzi nifuza mu buzima bwanjye. Kandi nubwo namujanye ngakubera yuko gukunda abagore n'abakobwa nta kintu bitwaye, buriya nanjye ndabakunda cyane kurenza uko ubitekereza, kubera yuko ntabwo ari abana babi igihe mwabanye neza cyangwa se igihe nyine wakoze ibyo bifuza. Buriya umugore akunda ibintu bibiri gusa, umugore akunda icyo ashaka, icyo agushakaho iyo ari cyo umuhereza rwose mubana neza, icyo agushakaho ari cyo umuha, ndakubwiza ukuri aragukunda ndetse kandi nyine akabikubahera. Rero MC Nariyo nawe rwose yakomeje kugenda avugwa cyane cyangwa se ari trend cyane hano mu Rwanda. Iyo nkuru nabwo trendinga, ariko nyine ndi mu bantu bakiya bayibonye mbere. Iyi ni inkuru iri trend cyane hano mu Rwanda tutakirengagiza, ni inkuru witwa Titi Brown. Titi Brown ngira mwese murabizi neza ko mu minsi ishize yavuzwe inkuru nyinshi. Nge n'umusore ntangira kumugira impuhwe pe, natangiye kumugira impuhwe. Yaravuzwe ku buryo yajyaga no kuri kamera ukabone yuko afite ikibazo. Ya mwese murabizi neza yuko hari inkuru zagiye zivugwa nyine kuri Titi Brown nyinshi, wewe na Nyambo, abantu bavuga yuko bakundana cyangwa se baba nyine bari mu rukundo, ariko ibyo byose byaje kugira gutya birarangira nyine birangira Nyambo cyangwa se utwa Nyambo Jessica cyangwa se umwite niyo nkuru Aime yiboneye umufasha wiwe. Yabonye umufasha wiwe, ro ahanga niho ibintu byatangiye kugorana cyangwa se Titi Brown batangiye kumuvuga pe, kubera yuko igitaramo cyose yajyaga mu kamera nyine niwe zarebaga gusa. Ro Nyamuneka yese yongera agira gutya, noneho hazamo iyindi nkuru ubwo yajyaga mu gitaramo cya King James cyangwa se cya Ruhumuriza James.
yahuye n'uwitwa Bruce Melody. Noneho Bruce Melody ntabwo yigeze amusuhuza. Ibyo bintu byaraturendeze rwose, nta muntu utabizi mu Rwanda. Abantu benshi batangiye kubaza bati si kubera iki Titi Brown nyine ibyiwe imbwa zabirwaniyemo, umugore aramwanze birangira none na Bruce Melody nyine nawe atangiye kumwirengagiza kugera ku rwego bahura namumenye cyangwa se namusuhuze. Ro uyu musore yatangaje yuko rwose we na Bruce Melody nta makimbirane bafitanye, nta kibazo bafitanye. Iyo abantu bari mu kirori cyangwa se iyo abantu bari mu gitaramo nyine akenshi buri muntu wese aba yitaye ku bye, ntabwo aba yitaye ku wundi. Ro nyamuneka nawe niba iyo nkuru warayibonye, ndakumenyesha neza yuko we na Bruce Melody nta kibazo bafitanye na gitoya. Reka dore ku nkuru yacu ya nyuma iruturende cyane, dore yuko ino nkuru irababaje cyane, iteye agahinda. Jiro mwese mu minsi yashize nagiye mbakora inkuru aho nakoze inkuru y'uwitwa Mitsutsu cyangwa se umukomedian wacu dukunda cyane witwa Mitsutsu, mbabwire yuko arwaje murumuna wiwe. Iyo nkuru warayibonye niba ukunda ibiganiro byanjye, niba ukunda gukurikirana inkuru mbahereza ahangaha. Ro nyamuneka mu minsi yashize nyine nabikomoje cyangwa se nabivuzeho, mbabwire yuko umuntu wifuza kuba yamusapotinga, umuntu wifuza kumereza ubufasha, kumwihanganisha, nabahereje nimero ziwe za Mitsutsu, ariko abenshi mwarazibonye, wenda sometimes zarababikoze cyangwa se wenda n'abatari bafite icyo bamuhereza, ariko iyo nkuru mwese mwarayibonye. Ro iyindi nkuru ihari rwose ntabwo ari ibyishimo, kubera yuko uwo twasabiraga ubufasha, twifuzaga yuko yakomeza urugendo rw'ubuzima, ntabwo byabashije kuba byamugendekera neza, kubera yuko Imana yaramuhamagaye. Ubwo rwose uyu musore yitabye Imana ku itariki 8 z'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka. Ubundi uriya musore amazina ye wasanzwe yitwa Desire. Uyu musore rero rwose yagize gutya ahora n'uburwayi butunguranye, uburwayi bwabanje gucanga abantu benshi, ari no mpamvu nyine nekereza yuko wenda nyine yahise wenda abura ubuzima, kubera yuko nawe urabizi iyo umuntu arwaye akabanza kuzahara bakabanza kumuburamo indwara, usanga ari ibintu bitoroshye. Ro uyu musore wacu Imana yaramuhamagaye, nta kintu nabwira umuryango wa Mitsutsu, nta kintu nabwira nyine famille yiwe usibye kubabwira ngo Imana ikomeze kuba mu ruhande rwabo, kandi abizi neza yuko rwose Imana izamutuza heza. Rwose nyine Imana izamuhe iruhuko ridashira. Izo zari inkuru ziri turende cyane kurenza izindi zose hano mu Rwanda. Mu ncamake rero inkuru ya mbere twabonye niyo witwa Butera Knowles n'umukunzi we witwa Nishimwe Clement, aho basuye mu masezerano rwose bagaragaza yuko nyine bishimira kuba bamaze imyaka 10 yose bakundana cyangwa se bari kumwe mu rukundo. No inkuru ya kabiri twabonye ni inkuru y'uwitwa umunyarwandakazi witwa umuhanzikazi witwa BWIZA Emerance, aho yizihije isabukuru y'amavuko y'imyaka 27. Abakunzi biwe bakomeje kugenda bamugaragariza urukundo ndetse n'ibyishimo bidasanzwe. No inkuru yacu ya gatatu ni yitwa Kagarara, aho nabwiye yuko yamaze kuzuza aba followers 900 ku rukuta rwiwe rwa Instagram. Inkuru ya kane nakubwiye ni inkuru witwa Ketiba Shabe, aho akomeje kugenda agaragaza ubumuntu muri we, kandi akomeje kugenda rwose agaragaza yuko ari umwe mu banyarwandakazi bafite umutima udasanzwe cyangwa se bafite urukundo rudasanzwe. No inkuru ya gatanu ni inkuru y'uwitwa Mimi Fla cyangwa se umukunzi wa Meddy Ngabo Meddy Medan, aho nyine yakomeje kugenda amukubita imitoma, amubwira amagambo meza rwose, amwereka yuko atewe ishema no kuba akiri kumwe nawe aka kanya. No inkuru yacu yindi twabonye muri kino kiganiro cyacu ni inkuru y'umusore witwa Emotionario, aho yatangaje yuko umunsi yabonye nyine uwo yifuza rwose azasiga ibintu byose abantu bamuvugaho, aho abenshi bakunze kuvuga yuko nyine ari umwe mu bagabo nyine bakunda abagore cyane, cyangwa se nyine ubone yuko bagira irari igitsina gabo cyane. Yagize ati rwose umunsi nabonye uwanjye nzabereka yuko uwo muntekereza ko ndi we atari we burya cyagihe narindiwe, cyangwa se atari we narindiwe. No inkuru yacu yindi twabonye ni inkuru y'uwitwa Titi Brown, aho yatangaje ko rwose nta kibazo na gitoya afitanye na Bruce Melody cyangwa se n'umuhanzi Bruce Melody. Ndagushimiye cyane rero warebye ino video kuva itangiye kugera ahanga igeze. Rero kumva nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Iva, no tubicano yacu ikitwa Iva Talk Empire. Banatwe umunsi ku munsi kugira ngo nyine dukomeze kugenda twongorana ibitekerezo uko bwije nuko bukeye. Hasta la vista, ciao ciao.